Ntabwo nzi uko wavutse, waje nabi, ntiwari ukwiye muri uru rugo rwose. Niyivamo bikagira inzira, wenda ubu sinari kuba ndi kurizwa nawe. Ibandi, imbwa, ingegera, igikenya, igisambo n'ayandi ahonyora ikiremwamuntu, mbese atuma yumva adakwiye mu muryango. Ayinya, mwarasetsaga erega, ukabirenzaho ukabwira umwana ngo u Rwanda rw'ejo, kandi waramubwiye ko inda ye ntiyari ikwiye no kuvuka, ukabikora wirengagije ko akanwa k'umubyeyi karema icyerekezo cy'umwana mu mibereho ye. Dore uko byatangiye kera umubyeyi, cyane cyane gufata ifunguro ku ishuri, kubera ko ni gahunda yafashije abantu bose. Ntabwo uriya igisigaye noneho yego sha. Wenda mu gihe kizaza. Ngeze mu myaka nka 35. Yenga 35 wenda, uzi ko uzabubyemere, kuko oya nibyo wibiseka, uzaba nibwo uzaba usoje kwiga segonderi, kaminuza, warakoze masters, warakoze dogitora, nakubwira iki? Hari n'igihe umuntu ahuguka cyangwa abona bitanamubangamira, ariko ubu utageze. Ariko inshuti z'urungano ntabwo zabura, ntabwo inshuti z'urungano ntabwo zabura. Ntabwo tuvuze abaseri n'abaswiti, inshuti z'urungano ntabwo zabura, abo mwigana nta kibazo. Abo twigana baba bahari benshi cyane, ko mu ishuri ariho n'umuntu yisanzura, nta muntu uri gutinya mu bantu mwigana cyangwa n'abandi bose muhurira mu kigo. Yego, ntabwo nakwirirwa mbabaza ngo mwariye, eh? Urebye rwose urabona ko amatama aratoshye, wagira ngo mwirire amata, amagi, ibigori, kuko n'amateke, urumva ni ibintu byinshi. Ariko mbere ubu ngubu aho gatangiye kuvuga ngo hajya ubu ndabona ikijumba mu rugo, utangiye gusimbuka. Byabaga bimeze nabi. Ngate 250, ngate 250. Wacyohewe, wandayawe, washyanowe, wamuburagasaniwe, kabwerabwera. Ibyo byose ni ibitutsi byatukwaga umwana w'umukobwa wakosheje. Umubyeyi akagira ati: "Ntabwo nzi uko wavutse, waje nabi pe, ntiwari ukwiye kuvuka muri uru rugo rwose. Niyivamo bikagira inzira, wenda sinari kuba ndikurizwa nawe. Ibandi, imbwa, igikenya, ingegera, igisambo n'ayandi ahonyora ikiremwamuntu, mbese atuma wumva udakwiye mu muryango. Ayinya, mwarasetsaga erega, ukabirengaho ukabwira umwana ngo u Rwanda rw'ejo, kandi waramubwiye ngo inda yawe ntiyari ikwiye no kuvuka, ukabikora wirengagije ko akanwa k'umubyeyi karema icyerekezo cy'umwana mu mibereho ye. Dore uko byatangiye kera: byari bigoye kubona umubyeyi wishimiye umwana w'umukobwa, kubera ko bari baronse ibere ririmo ivangura rishingiye ku gitsina, kugeza n'aho umubyeyi wabyaye umukobwa atabonaga igikoma ngo ashimirwe nk'umubyeyi, yafatwaga nk'uwaciye umuryango, ubwo nawe agatangira agaharikwa, agatabwa, byanarimba agasubizwa iwabo. Ubwo hirya uwabyaye umuhungu we arimo arahabwa ibiryo biryoshye, igikoma, mbese ibyiza byose, harimo no guhabwa inka izamukamirwa kuko ngo yimanye umuryango. Mwarasetsaga pe! Gusa ubu kuzana ubwo buhone bikubiye gake cyane, kuko ubu waba wibeshye cyane. Zamura volume wumve neza cyane. Abayobozi harimo abagore, abarimu harimo abagore, abahanzi barenze harimo abagore, abatekinisiye barenze harimo abagore, abaperezida harimo abagore. Iyi myumvire nk'iyo y'ubuhone yarangiye kera. Ubu umwana wese ni umwana, ab'umukobwa, ab'umuhungu, umugabo, umugore. We share all available resources, we get all equal chance. 3250, the right of Rwanda cyane.